Alright, tena kangu suhuze kuru no mugoroba ni Blaise Jacobin and tena DJ Colum ahanga ni the play team Jacobin be quiet. Yeah, kabisa. No, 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 kunuwa wambaye kuri yaba heti shet. Ariko, mumu wa mubi bote. Ariko, Jacobi uva ukunu na uwa wabijani shijeni panaro. Arijiri kumfu uri kubaba za shitani. Kani na garibu jiza tu. Amba, wenye fitina umesha nungunika. Kabisa. Bro, be quiet. Nipoa. Barakuzi, barakuzi kuri uno mugoroba ugomba kuba cyangwa ibyishimo reka mbanze tuzuza abantu mwese hano muherereye ibi biratuma mitanja nyine muri bya bice byose by'igihugu iburasiri burengera ndetse amajyepfo n'amajyaruguru mitanja no ku mipaka abantu bari Kinshasa abantu bari za Brazzaville Bujumbura Burundi n'abantu batwereka ko turi kumwe cyane umunsi ku munsi reka tubasuhuze tubaramutse tubaze ngo bameze gute kuri uno mugoroba bameze batariko harantu wibagiye uvuze uvuza abantu ngo amajyepfo amajyaruguru ariko wibagiye ka gace nyine ka hano umujyi wa Kigali se Ah, ni nyine tubariswa mu byishimo byacu. Aho ngaho nyine. Hano ho ntacyo. Aha turi. Nuba ngo iyo uri mu rugo rikumva ubuzi kuri mu rugo nakibazo uri. Eh, ari mu rugo nabo hari giye bumva uvugishije abaturanye utari abavugisha bakavuga ati abantu bari Kigali, abantu bari Kigali bo mpita mbahobera mba ya mbere kwa vuba sunajua. Aha, Jacobi umunsi wawe uri neza nari bimwe. Munsi naramutse neza niriwe neza ni kuwa gatano ubu ngubu uri kuntindira ni kugutindira uno munsi ushobora gusaba indirimbo turafata request z'abantu batanu hahandi ne tumara kwakira umutumirwa tumuvuyeho nibwo bari wite batangira nyine na DJ Colombe hahandi bari gusaba indirimbo bahamagara gatoya za ndirimbo 5 za mbere nizo turi butange ndetse umuntu akabaye tura n'umuntu tu akayiturundi akayiturundi cyangwa akavuga ati indirimbo ngiye muri iyi minsi iri kunkorera akazi cyangwa niyo nshaka kwinjirana muri weekend yanjye undi tugahita tuyiguhereza abatumirwa dufite b'uyu munsi batangiye babona nyine indirimbo zitandukanye babonye Cassandra baby Cassandra baby babizi ko iyo dufite star of the day abari indirimbo ze The play gitangira indirimbo ze zigomba kuzamo ahangari Cassandra baby numukobwa nawe urapa kabisa meze neza cyane dore ka karimbo ke gashasha afite umuntu bafatanyije ni nabyo tugiye kuganira byinshi cyane n'urugendo rwo rwa muzika bitari byoroshye abahanzi nyarwanda bavugiye bavano batandukanye ndetse ukare ugasanga yashyizemo imbaraga nyinshi nubwo wende ibyishimo biri kugenda ariko ari na innovative barabiruhije Cassandra we nagaba. Cassandra n'umuntu uri innovative no murapeti. Mukanya ndebye ka shoferi. Usanga buri wese afite ibibazo bye abwira wenda shoferi tuvuge ko twamacye. Ugasanga buri wese yibaza. Chef ukutivuta muri scenario. Chef waretse ngajya kuri basheri tugakora seti. Nasanga kuri banke bafunze. Agashara ndagafatane. Urumva ni ibintu byiza cyane dukene kuba innovative n'ibindi byinshi cyane kuba creative byo nibyo. Kabisa. Hari ako hari ko bavuniye mwivi. Mukanya araza bitubwira kukwidirimbo. Yagiye kurimba nturi ma type ariko wenda turanabimubaza wasanga ni true story wenda arabonye umutipe umeze wenda nka Koffi Olomide nyine uguhise wumva ukuntu yirirwa ubujimu wenda agashaka nyine kwanga ibyishimo ukuntu nyine byabagaze nacyo reka twihute cyane duhite tuza twakira Cassandra ndetse n'undi mugabo bafatanyije muri no ndirimbo Trésor Alright duhise twigarukira vuba nyuma yuko twa tumaze kureba karirimbo dore kari shoferi nkuko twa tubivuze twa turebya kam kadaf banzu nyakirire kwanza umuntu uri hafi yawe kugira ngo urukumva nkuko bisanzwe nyine iteka ryose muzinda kwakiriye mba nguhobe nuko nyine nuko bitemewe nuko bitemewe ariko nibiba byemewe nzaguhobera neza iriwe neza atipe turazirikana ntacyo nese njye hari cyo bintwaye ngobera n'uzukuna ari umuti ariko ejo platine yakubwiye ngo ubitekerezeho nabo ese ubizi kuzane ibintu byo mucyumba neza none umubaza ukuntu yiriwe no dukomeze gahunda yambwiye ko yiriwe neza urasa neza kabisa ndabona rwose asanga Cassandra ari buze kutubwira ariko ari nawe ari muri babandi bahora utujimu tuno bwo twafunze Oya ndabona umeze neza ntago mbizi bya gym. Mura sport isanzwe ntago murabyawe nibyo gutoreye ibyo mu gihugu kirimo amahoro. Nawe ngiye kurwana. Amen. Nubwo we mind kabisa ni rwose. Eh mind ni na Colombe. Nanjye kana kire Cassandra bites. Ni fresh. Ni fresh wambaye neza uyu mugoroba. Ninde wakwambitse ni wewe wenyine cyangwa harimo na joint irindi duka hano gutyo ko. Wanibyawe ntabwo iyi fashion wambaye uno mugoroba ni yawe wenyine na wundi muntu bagiyemo ngo agutize abanze bakunda kubibona ni drip zanje eh na bagiyemo ubundi njye nkunda kwambara iyo ni dode akumunsi navuze reka mvange ndebivuga nyuma ya hip hop ubikorera na fashion
ibyo byose turaza kubikora ikintu kiza narinzi ahubwo umuhanzi nyarwanda byagomba kwihangira niba uririmba ariko ufite nibindi bikorwa ni byiza cyane Cassandra niba uzasaza kabisuri mu fashionista bikiza cyane Mozzey niki kintu kindi wakora nyuma yuko muziki ihagaze uri muzabukuru wafasha aba DJ Colombe kuzamuka cyangwa ushobora no kuba umwubatsi cyangwa umutetsi oh nje niga nakomeje kwiga nago navuga ngo ubuzima bwanjye bidependinga ku muziki cyane na nize meg mu secondaire ta njye kwiga ku nyundo nyuma yo kwiga ku nyundo ngo ndi kwiga BIT hano YouTube kabisa kwiga ndi muri level ndarinje level ya mbere tujya muri level ya kabiri kabisa navuga yuko ubwo nyine nyuma y'umuziki ntakora kandi kazi nyine kazaba wabona bifata ariko muri iyi minsi ubu ngo bikiri kuntunga umuziki Okay, reka twihute cyane ngubwire ko Cassandra afite ibintu bishashya tuzane kuri uwo mugoroba ariko mbere na mbere reka tonze duhere muzika ye. Muzika ya Cassandra yatangiye ryari? Muzika yanjye yatangiye 2018 mu kwezi kwa mbere niko mu kwezi kwa mbere niko mbifata ko ari bwo nakoze nagiye muri studio ariko kigiye indirimbo isohoka mu kwezi kwa gatatu. Nibwo natangiye music nkabonye indirimbo ya mbere yitwaga Nemeye. Nza gukurikizaho muri matype nkora n'izindi nkunda his mind shoferi saa sita na majide braka nkomeza gutyo kugeza no kuri urakuze nk'imyaka ingahe buriya 2018 2022 kabisa tukiri kuri Cassandra wenda uze kumfasha kuri mozi cyane kuko ako nawe dufite ibibazo bimwe ni byinshi kuri mozi ibyo twamubaza ubwo ntabwo yagenda ariko nakundi reka tubaze Cassandra gatoya nyuma yuko iyo myaka ibiri ukoze indirimbo zawe ziri nturi ma type urareba ugasanga his mind Cassandra bajya bagucakuza cyane bigaragara ko hari ikibazo gishobora kuba kiriho abasore bawe bakaba batwara ndetse ukareba ugasanga ni abagambo barimo urikumva hari title ubwayo none haza none n'amagambo abarimo bavuga ati cyakoze icyo umuntu yabibayemo ni ukuvuga ngo his mind ni indirimbo akoranye na Linsana ese ni true story cyangwa ni ibintu tu wowe wabonye muri societe turimo hari noneho nturi ma type ari naho turi bugaruke wa musore ashobora kuba wenda warabonye koko agar ntabwo binahura tu wowe ndo urazidusobanura izo ndirimbo ebyiri n'ahantu zihurira naho uraza kuhatugeza ni inspiration ntabwo ari based on true story wenda by'umwihariko gusa ishobora kuba true story ku bandi bantu kuko n'ubundi nyuma yo gusohoka his mind nagiye mbona abantu bambwira uwo mwana uyu niwe wabitekereje gute gute ibi bintu byize bize ibyo ngo byarasiyo ngo iki ngoma minerivare y'abana navuga tuba muri societe kandi tuba tureba twumve abantu bagisha inama ku maradiyo ni ibintu rero bisanzwe biba si uko ari ibintu byambaye cyangwa cyangwa hari gusa hari umuntu wa hafi w'umuntu w'inshuti yanjye nzi byabayeho urugo rwe rwenda gusenya ukabikubera umukobwa kuko ni umumama wawubatse ariko hari umukobwa ushaka kumutwarira umugabo rero ndavuga kuki ntakora kuri iki kintu rero indirimbo nakimara gusohoka yamaye nagiye mbona feedback nziza biturutse ku bantu makuru cyane bambwira ati batekereje topic nziza ikindi kuri ntirimatepe nyine ni nka inspiration kuko nirimba yanditse wenda nakadapu nenda wamenya cyane ngo yanditse kubera iyihe mpamvu arambwira ati mfite indirimbo hano manager we ntaho duje twakoraho nsanga yanditse tujya muri studio ambwira nimba hari ibyo ubona twakora kubyumva ndetse tujya muri studio turayine ubwo buriya niyo wabuze impamvu kabisa birumvikana aho ngaho ntabwo ehe aho ngaho birumvikana ko wenda nturi ma type ntabwo ntabwo we yaje atanga flow n'iki byose ariko his mind bitewe n'igitekerezo yaje asanga yarabizi n'ubundi yarabizi ibintu byabaye ku muntu w'inshuti ye reka dukomeze na Mozzey dukomeze na Mozzey ahangaha ikibazo cya mbere kirabaza kiti haracyari byinshi cya mbere kiravuga ngo nyuma yo kuva muri Yemba Voice nka group ubu ngubu Mozzey ari yumva ate hari icyo yahombye kuba yaravuye muri group cyangwa byari inyungu ze nka Mozzey kugira ngo yigaragaze njye nemera ko buri kintu cyose kibaho kubera impamvu ariko Yemba Voice cyari ikintu kinini ndetse ni n'ikintu twebwe ubwacu tutarabasha kugeraho yaba Kenny yaba Mozzey yaba Billy kuko ahantu hose uzabona ugiye barabanza bakakubaza kuri ikintu cya Yemba Voice cyangwa bakavuga ati Mozzey wahoze muri Yemba Voice so bivuga ngo nta muntu urakora ya hit igeze kuri rya zina rya Yemba Voice so gusa navuga ko icyo cyo kiragaragara kuko nahuzaga imbaraga na Billy na Kenny ntabwo ariko nakora ku giti cyanjye njyenyine ariko still Kenny ni umuhanga Billy ni umuhanga even nanjye ubwanjye ndi umuhanga kuko navuga ko Imana yo ndayifite so navuga yuko ndacyakomeza
ariko ndi ubu ngubu no kubera ko abaye bitsinda gitwaye imbavoice. Yeah, kandi I really appreciate that. Nyuma y'itsinda yemba voice umaze gukora indirimbo zigera kuri nebyiri zawe. Nebyiri zanje na collabs. Hari collabs jo budi yo muri Empire. Yeah. Uraza kuturimbiraho hari abantu babisabye. Ariko ngavuga ngo indirimbo wakoze uzose wazanditse nyuma yuko uvuye muri Yemba Voice cyangwa uwo n'ubundi wari uzifite muzazikorana nka group cyari igitekerezo cyawe nyuma wabona mutakiri kumwe ukavuga ati none reka ngasohorera akaje. Ya twese turabanditse. Turabanditse buri wese wari uri muri Yemba Voice n'umwanditsi mwiza n'umuririmbyi mwiza. Ndavuga ko zira nizo nyandikiye kuri iti cyanjye. Cyane ko ndi umwaranje w'indirimbo nkamenya no kwandika indirimbo ya no muri ndaryohewe parti nyinshi zirimo z'abantu baribyemo hariya harimo parti nini cyane ku bantu yawe ya zanjye nagiye nandika n'ama melodies n'ama humming ibintu byinshi biri muri andirimbo na redirectinze muri make ni nabyo bintu nkunze kubamo cyane gufasha n'abantu bashaka kumu kuko indirimbo zabo neza ako kazi ndagashoboye cyane ndo mwaranje kabisa byo biri mu byo wize ku byo mu byo nzi cyane n'ubwo ari ibintu urashoboye no kurenza na wabuse no kurenza na ubwo yakora no kwishimira kabisa buri ushobora kuzabana n'anyu ushobora kuzabikora na nyuma usibye n'ibyo usibye n'ibyo navuga ko nge nigisha umuziki ndi mwarimu umuziki ku ishuri ryitwa Ingenzi International Music School navuga ko nyine ntago byo nabiyerwa kwa lanje ndirimbo kumenya amakosa ni y'umuntu akoze mwijwi solo ibyo byose rero bimfasha kuba nabo mu muziki ya mwiza so zira ndirimbo no ninge waziyandikiye ngarutse ku kibazo rwambajije ya ndo bari tabisa ni byiza cyane muziki hari ikintu ubona no kuvuga ngo hari impinduka yego hari byo utaragera kubera Yemba Voice izina yasize ikoze ubu uyu mwanya bavuze ngo Yemba Voice mugaruke mufite uburenganzira bwo kuba mwagarutse wabyemera nka muzi wenda dore kaba bakabivugana mu kwabo bakakubwira ati no siga bakabivugana bakagusaba ati dusubira nta nubwo urwo rwo babinsaba kwa ko Yemba Voice igitekerezo cyayo ninge wakizanye ni nange wari mukuru muri bo ni nange navuga yuko wamenyaga interest zose za Yemba Voice kandi zanyuragaho yaba ari kudiringa n'abantu nta maraca twagiraga indi byose wabikoraga bigiye na promotion z'indirimbo byinshi bya parti nini yari kuri ngiye sonekeza kwa ugore iki gitekerezo ari nge umuntu wakigera ari nayo mpamvu uzasanga ni sa still mu mazina yanjye ari izina ryitwa Yemba Boy nuko harundi arabyumva nasi nuko ibyo zina nzi neza ko ari ikintu kinini gikomeye cyane ku buzima bwanjye kandi nazigera nanibagirwa in my life aho nzajya hose rizamurikirana iryo zina kabisa reka twizire kuri Cassandra noneho tuze kuri ino ndirimbo nshyashya mwakoranye mufite indirimbo navuga ko ni nziza cyane ko hari abantu ibwira benshi kuri wa muntu wasomye kuri Katarama umuntu wakinnye bibariko n'ibindi byinshi cyane ibi ni ibintu bita bituma yitekerezaho tubirenze sibyo igitekerezo cyazanywe nande agati yayo igitekerezo ninge wakizanye ndakigize ndi kumwe n'inshuti yanjye kera hari ibitaramo nimba byarahoragaho byatunguka ati rero noho twatumye tuvuga ndavuga turi kuvuga ku mbere tuvuga atarambwira ati tuvuga ati nimbwiza umwana urakuze biba agaterime turaseka nyine ukuntu nyine abimbwiye ukuntu nkuzemo twanahora tugakomeza akakomeza kunsereza ngo urakuze umukecuru nyuma rero tugakomeza binserereza ndavuga wari notsi nakora indirimbo yitwa urakuze uko yabimbwiye nimba ntaravuze ikintu cya kera akatambwira ngo nimba nkize urakuze noneho nkakora indirimbo ku bintu bya kera ko nimba ubizi ukuze igitekerezo kivaho ngaho rero kugira ngo rero Mozzey aze kwisanga ayirimo narampamagaye twese turabana b'igikundo turanye ndamuhamagara nambwira ngo njye muri studio ntabwo namuteguje umunsi ngo muze ngo kakanyenze njye muri studio ngo uzaze namuhamagaye uwo munsi ni umuntu umwe usanga nyine umwanya namukenera ko namwitabaze yahaba ndambwira ati njye muri studio ngo nufashe ku ndirectinge umama ide duhane nyine vibe yo muri studio ahita ambwira ko hari ahantu yari ari ari gufasha umuvandimwe gatambwira ati iminota mike narabahageze araza turayikora twumva noneho we nka ya mayide namushakaga mo numva niwe ari kubikora wumva bishye kurushwa njye noneho nakaba n'ibyo byikorera ndavuga producer ambwira ati kubera iki muzi ahubwo atabikora producer ambwira ati Cassandra urumva muzi atabikora ya ndavuga ni byiza n'abandi bari baraho ngaho twa turi kumwe n'abandi bantu benshi baramushyigikira kwanjye numvaga ari byiza ndavuga
featuring the Muzarabai. Igihe abana b'ikikondo mwagendaniye mwari mutarakora ikintu hamwe urumva ko ibintu byose umaze kumva igitekerezo ko wenda Mozzey aratubwira mumaze kumva ukuntu bimeze nta muntu wigeze abongereramo biriya byose mwarabibonye nta muntu wabwiye ngo nyamara ibi nabyo ni bya cyane okay njyewe indirimbo urumva nkuko nagize natekereje gukora kuri iyo topic yego ntabwo ndumwanditse nkiza ntabwo abantu kwandika n'Imana pe honestly n'Imana biragoye cyane nyabigerageza nkumva ah mutwegiye mu kubasinga rero sine n'umwanditse mwiza mwambwira sine iyi topic idevelop guhera kuri is mine kuri shoferi ni ingiyi nifashisha agasine kambwira agatopiki kafasha ukadevelope rero ni ingiyi nambwiye hazemo utuntu nk'utungutu noneho wowe ngira ngo mubwire ibintu nzima nk'ibyo byatugukate kuko hari ibyabihereyemo ngo wabyinnye tugukate umugani ibintu nk'ibyo nambwira ati mfite utungutu nawe nshaka utundi nyongeramo indirimbo ibyibushye cyane Wow. Shout out to the brother Lassine. Arabantu bazi kwandika tujye dushima iyo bavuga Dani Vumbi cyangwa se niyo avuga Mozzey. Arabantu bakoze ibintu bakaguha hit. Kayibona kabisa urumva rero nibyo kwishimira. Reka twihute cyane tukarebe akaririmbo bakisura kuze. Reka tukarebe duhite tugaruka tumenya audio production video. Namwe mwimenya abantu bakuze. Niba uzi ko wakinye niba abasubira kibari ko cyoko cyanarangiye kuva uhita wimenye niba ukuze nyine ushaka aho wishira muri aka kumbe niba ramwita ramwana ambi ku muntu imeta wigiye sinajyo reka twihute cyane ni kuri BTN TV kigano the play aha ngaha turi kumwe na Mozzey ndetse na Cassandra baby trésor umaze iminsi disi nimba warakombye umwuko mumi yacu umaze iminsi nimba warakinnye ikibari burya wokejeje no mukina n'amabiye unwagahuza miryango hataraza twasko waruri ho radio Rwanda igifunga satanu maze igihe disi nimba waracunze igipine warebye televiziyo zikiri ntwari bura wize dialogue umubare mu kinyarwanda warebye kirishe ntagasobanuye kayanga gateta kiri hit tutazaba slime n'udufoto twabatini ya ugira umwenda wo kuzindukana ugiye idini kadira kuziko habaye abakobwa b'amajini bamajini urakuze byahatari girusha kuve mu tubaru urakuze byahatari giruve mu nkunda rubyini urakuze byahatari gira icyo wibwira ya sinzi icyo wibwira aha urakuze giru kubigenza urakuze hindura ingendo sigabo gutinda koresha igihe cyawe igihe cyawe na ugura kuramba urakuze ureze wabyinnye tuwukate umugani w'abakama amakarita y'ibihugu n'umukino w'ibihugu ukina sinabyaye unafashe kwirinda zina umunyeshuri wa pade urakuze nimba warohereje ibarwa ku iposita roko difense mu gace zidatinya mbega wari dumbaguje unikuruza kuri sima alright and niba wari dumbaguje urumva nyabugogo bijya abantu bidumbaguzaga yo sometimes rumva nabambije nabushaje iyo waburamo byose nta nakandi kagucanga kabisa Cassandra ninde wakoze audio ninde wakoze video ino ndire ashama tu producer Pacento iduhaye umwanya urambuye pe turayikora kugira amaida yagiye akomeza kuvuka iduhaye umwanya muri inshallah tu producer Pacento inshallah tu director Sophie Olivier nawe yakoze tukore video nziza nkuko mwabibonye hari cyo mwimenya oya kabisa ni fresh ni creative arimo ni ibintu byo gusimbuka imigozi n'iki no gucunga igipindi bino none se iriya myenda urayidodera ah ibyo kudoda byo bimeze bite fashion fashion yeah well bon da okay nda naheruka gusohora indirimbo mu kwezi kwa gatandatu shoferi kwezi kwa gatandatu tuni mu kwezi kwa gatandatu ngo umwaka wa redura shize naravuze kambanze mfata umwanya ubundi ndebere ikibuga ku ruhande ese nakosora iki ese ni iki kintu kibura mu bintu byanjye mfata umwanya mfata pose ngenda nungukana n'ibindi n'andi maprojo nshobora kuba nakoraho harimo album yanjye yitwa imigani ndi gutangiye gukoraho n'izindi singo n'ubundi ndi gukora zizasohoka nyuma y'iyi ngiyi zizakomeza kugira ziza hanyuma ibyo kudoda
nakundaga kera kuva kera no muri secondaire ano se nizo n'ishuri bizina nakora ko nakundaga mu ma spectacle kuba MC niyambika bino kangana ati ibintu wambaye ko bidasanzwe nyine nakundaga kandi nkakunda gutungura abantu mumba ko wambona just to gutunguye nyine nuze ngo ngubwire ngo nda ngo ngiye ntabwo nabaga nyene idezawe z'ibintu by'ambara numwe waga ndumva ko mu idage y'ibintu by'ambara yihagije nkundi ibintu byafashe cyane nakundaga gukora zino reba insina biraga ibyo ku mpande yabo nakunda gukoramo udukweto mu bintu by'insina narabikundaga ngo mfite ibitambaro ngashiduka n'akasa kintu ngo navemo akantu gatangaje navuga ko nkunda ibintu byafashe na byimeze by'imideli byo gukora imyenda nabikora gute ko nkunda ngo n'undi gusura izo mboga za fashion hari urubuga rwa Pinterest rwa video cyane yego nza kubona gati tukavuga ngo ishaka kuba bread fashion designer better yuko ubu nawe ugomba kubuze kubyikorera ahantu bakana challenge nze cyane bakana na inspire cyane ndavuga ngomba kujya kwiga ngomba kubyiga umva mbishyiramo amanwa ijoro ngarara ndeba abandi ku YouTube bura YouTube irigisha cyane wa kiwayifashishwa kirefera nkabireba nkabyuka nkatangira bigenda bizwa ngo ngomeza gukora imyenda myinshi cyane ngara cyane gukomeza n'ibintu no gukora n'ibindi kabisa reka twigire kuri Mozzey noneho Mozzey nyuma yo kuva muri Yemba Voice imigabo n'imigambi ni ye ku rungu ukaba ufite na project nyinshi cyangwa si bikorwa byinshi nka arrangeur cha mélangeur du son byo surugura bikora nyine byo surabikora ni ihe migabo n'imigambi ufite muri imizi ufite project nyinshi nge nago nkunda gusohora indirimbo ngo kwa kundi muhanzi yasohora indirimbo nge nkunda gukora ibintu byanjye mu nzira yanjye nyine uko mbyumva kuko umuri umuhanzi ni umuntu ukora ikintu kimuvuye ku mutima ni umuntu ukora ikintu we yateguye ku giti cye apana kumva ngo ni by'abantu bari gukora muri aka kanya ngo bya kanya ngo tubikora so mfite project nari ndi gukora muri iyi minsi kugira ngo nzaziza nari full package audio n'ama video gusa indirimbo yanjye navuga yuko iri azisolarisite atari collabo izaza muri kiriya cyumweru kimwe tugiye kujyamo kwa ko ndi muri mu bijyanye na shoot ndi kwa lanje bijyanye na shoot yayo kugira ngo nzasohore na video yayo navuga yuko ibyo iyo aho ni kuri partie imwe ku yindi partie ijyanye no gufasha abantu kwa lanje indirimbo kwandika indirimbo navuga yuko byo biterwa n'akazi gahari bitewe n'umuntu wakubwiye ati ndashaka kubikora gutya ariko byose ndabikora nyine navuga yuko nyine akazi ko karahari ndetse n'indirimbo zirahari ndatekereza yuko nzatangira gusohora indirimbo ya mbere muri icyo cyumweru ntabwo nzigera nongera guhagarara kubera ko mfite full package kabisa ni byiza cyane Cassandra indirimbo yo ni nziza wenda feedback muri no kuyibona muri no minsi ni indirimbo ubona ko kabisa hari ahantu Cassandra ari kuva ari nahari kujya ni nibyo kwishimira ni iki wisabira abanyarwanda muri rusange icyo kwisabira abanyarwanda no kunshyigikira no kunshyigikira kandi bagashyigikira nabandi bahanze new generation muri rusange ntago nazanga ngo nikunde ngo munshyigikire ngiye Cassandra gusa no dukeneye kuzamura amaraso mashya fresh talent ni ukudushyigikira by'umwihariko noneho by'umwihariko bansapotinge kubera ko naso ndi mu nshyashya ndi kuri YouTube channel njye Cassandra Baby bakanafaringa ku mboga nkoranyambaga zanjye Cassandra Baby hose kuri audio mark platform yose ishobora ya music kabisa wa itabusanga ya music Cassandra Baby ikindi ni uko hano kuri televiziyo irahari bagira ama simugira ibiganiro bya request line kabisa bashobora kuzajya bayisaba ma top 10 bakayihesha umwanya mwiza muzara hari nko abivuze ari kwitegura gushuti ingana we yaza bakamusupport ingana bakamusigikira Jordan Music baso indirimbo ndaringi nziza cyane la scene yaso indirimbo nziza nawe yitwa overnight nuko basupport ingana bose true ya urumva nuko same crew ahubwo nje mba numva ko urumva iyo umuhanzi avugira n'undi harimo nyine bwa gufatanya ni byiza cyane kwemera gufatanya nk'abahanzi nyarwanda nuko dushyigikira muri rusange n'abandi bose wenda bahari wenda batasoye munsi kuba bavuze kwenda kuko bafite indirimbo nshyashya new track ariko n'abandi barahari kandi ni kudushyigikira kuko turahari kandi turashoboye kabisa Mozzey ni iki wisabira abakunzi bawe ndetse mu izina rya Yemba Voice Yemba Voice ni abantu twemeraga bitari byarangira kugeza ubu mukomeze muwemere kabisa uko warashoboye ibintu bitatu cya mbere ni ugukunda umuziki nyarwanda muri rusange cya kabiri nkoresha social media zose zishoboka niba ushaka kugira ngo ubone ibikorwa byanjye ushaka kumenya uwo ndi we ko izina ryanjye riracyari ritoya ndacyari akamamare gatoya bajye kuri YouTube channel yanjye bandike mu Mozzey Yemba Boy bakore subscribe ndabizi neza ko ibikorwa bigiye kuzaho azabyishimira uri bikora icyo kintu azabyishimira ikindi
our promoters, our managers, but supporting bakunde tala yacu kandi babikunde na kintu bagendeho kandi banifuze ko imana yacu atera imbere kuruta kwifuza yuko bayigira icyo bayikoramo. Kabisa. Hari umuntu wasabye indirimbo nabivuze ku kare nabisomye babitwandikiye ngo ga parti gato yako murinda ryohewe. Kuko mago tuza kunyurwa amaranga mutima kanyuzura ngumva ndakomeye ndishimye yo umago tuza kunyurwa amaranga mutima kanyuzu ngumva ndatuje ndishimye dale mora nibyishimo kuko nkufite ndagukunda nkumva ndaryohewe mora nibyishimo kuko nkufite icyama nkakwiyumvira forever. Wow. All right, reka twashimire cyane. Ndizera ko ebana project nshasha muziniza Cassandra project nshasha wayizanye. Eba ni karibe ni cyane kabisa. Hano habe mu rugo na cyane. Hano ni mu rugo, hano ni mu rugo. Ndahisanga ubunanarara ubona ko cyane. Bari bakabizwa. Umva, natwe rero none kibazo tugusubizeyo na kundi na. Yego. Tu rari nejo nejo bundi. Sinajua. All right, reka mwibutse kari the play kuri BTL TV. Reka tureba karirimbo kabo gashasha. Urakuze na kari imbo kabisa kari on trend hano mu gihugu cyacu tukarebe duhite twigarukira noneho na DJ Colomb wibutse kushaka kwisabira indirimbo angaho twohereza DM kuri Instagram ndetse na Twitter ukawata giga BTM TV Rwanda angaho duhite tubibona cyangwa se ukaba wanaduhamagara kuri nimero ugiye guhita ubona kuri screen yawe turaje mu kanya gatoya cyane.